umugore wa uwo mpastori ahita kwaza aje gufata utwa sasita ageze mu rugo asanga umugabo we ari kuvirirana aho bamukubitiye icyo cyuma kuko bakimukubitiye mu nzu asanga umugabo we yarangije kuvirirana amaraso yamushizemo afataho bakubise icyo cyuma arareba biramurenga ngira kumubaza rero aho yaravuye aho yaraye n'impamvu yatumye ataraye mu rugo umwana nyine n'uburakari bwose nyine ubwo n'uwo mwuka mubahise umwinjirira afata icyuma akimutera mu ntoza muri abdomen sinzi uko bayivuga mu kinyarwanda inshuro eshatu ubwo nyine papa we yahise yikubita hasi atangira kuva ntabwo sekuru zahise ziza kuko nta muntu wundi wari uri mu rugo ngo abe yahamagara izo sekuru ndagira ngo manze mwihanganishe madamu Pastor Claude wabuze umugabo we ku wa mbere ari we Pastor Claude wahitanywe n'umwana wabo w'imfura amukubise icyuma mu rubavu inshuro eshatu bikarangira aheza umwuka mu kwa gatanu mwigeze kumva inkuru y'umukobwa cyangwa se mubona akavideo k'umukobwa ari gukubitwa inkokora mu mugongo n'amavi yo mu nda ndetse n'imigeri yo mu gituza mu mabere uwo mukubitaga ni umuhungu bavukana bivugwa ko abantu bajya hanze cyangwa se bimukira hanze bagerayo abana babo bakandozwa imico mibi n'abantu basanzweho cyangwa se n'amakirabu bitabira kujyamo ugasanga bari kugirira nabi imiryango cyangwa se bari kugirira nabi abo bavindimwe umuhanzi Pifura Ruranganwa wagaragaye mu itsinda rya Tuff Gang kumwe n'abandi harimo ba Jay Polly ba Bulldogg ba Fireman ndetse na Green P muribuka ko yaje kugera hanze akabayo igihe kirekire akataka ibiyobyabwenge cyangwa se akinjira mu gakundi k'abantu banywa ibiyobyabwenge bikarangira hafungiwe mu gufungwa kwe ngo byatewe n'uko yaje kwataka ibyo biyobyabwenge bivugwa ko yanabicuruje aho ngaho hanze aho yabaga bikarangira bagiye muri kirabu cyangwa se bagiye gutembera n'abandi bapampe biwe agakubita umuntu bakamufunga mu gihe cy'amezi atatu iyo nkuru niyo wayitambukirije ku binyamakuru ni nawe wayivugiye ibi ngibi by'uyu mupasitori wo Pastor Claude yari atuye mu Bufaransa aho yimukiye mu Bufaransa avuye mu Rwanda bivugwa ko yari amaze imyaka irenga cumi n'itandatu aho yavuye ni Kimisagara bavugaga ko ari umukristo cyangwa se ari umuntu wayobotse Imana ashaka ko n'abandi bayiyoboka ubwo bivugwa ko yari umushumba aho ngo mu Bufaransa ariko yagiyeyo atari umushumba bamwimikiye aho hanze mu Bufaransa muhaye ikaze aho dukurikiranye kuri Eric TV amahoro y'Imana akomeze kubana nawe aho uri hose hano mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara enye zigize igihugu y'Amajyaruguru Amajyepfo Iburasirazuba ndetse n'Iburengero bwayo ndabasuhuje cyane aba ni mu ntara ya gatanu mu mujyi wa Kigali namwe mbahaye ikaze kuri Eric TV abo hanze diaspora mu ntara ya gatandatu namwe ntabwo twabaheza waba uri South Africa muri Afurika ku mugabane wawe ndetse no ku yindi migabane mwese tubahaye ikaze uwo bimeze neza akomeza ugubwe neza uwo bitameze neza akomeza wihangane Uwiteka abigenze neza aka kanya iyi nkuru y'umupasiteri Claude wavuye Kimisagara agiye gutura mu Bufaransa akagera akagirwa n'amahirwe akimikigwayo akaba pasitori umudamu we yakoraga akazi ko ku manywa umugabo agakora akazi ka nijoro ariko bakabifatanya nuko umugabo yari pasitori ibi ngibi iyi nkuru ibabaje cyane iyo umupasitori umaze kwitaba Imana yishwe n'umuhungu we w'imfura yibyariye mu nda byatangiye ngo umuhungu atangiye kuzana ingeso mbi ariko bivugwa ko yigaga muri Canada iyi nkuru tuyikesha umudamu bari baturanye cyangwa se umudamu bagiye basanga aho hafi yigaga muri Canada noneho baza kumusubiza mu Bufaransa kugira ngo bamushakireyo ishuri kuko ibyo yari yaragiye kwiga muri Canada yasaga nk'umuntu wabishoje cyangwa se wabishoje noneho akigera mu Bufaransa atangira kugaragaza imyitwarire itari myiza ngo aho basigaga amafaranga bagasanga umwana yakozeho
bivugwa ko abana b'abanyarwanda iyo bageze hanze batangira kwataka ikintu cyo bita ibiyobyabwenge cyangwa se inzoga bitewe n'ubukundi bubayo kuko ngo habayo amakirabu menshi cyane akabayo n'abantu benshi cyane bahurira iyo bavuye muri ibi bihugu bya East Africa muri Afurika ndetse n'ahandi bagahurira ugasanga bamenyanye bagiye mu dukundi ni Kigali birahari murabiza ababyeyi Kigali birahari bireze gusa iyo umwana abinywa agerageza kubiguhisha ukabimenya byaramugizeho byamugizeho ingaruka uyu mwana rero ngo bagiye gusenga ku cyumweru basenga bisanzwe umwana aranyaruka abatanga mu rugo akora kudufaranga tw'ababyeyi yinyabije mu cyumba akora kudufaranga tw'ababyeyi aragenda ajya kwimeza neza noneho aho yagiye biba ngombwa ko aza no kuharara nyuma yo kuharara umubyeyi we abyuka mu gitondo uwo umugabo koko akora nyuma ya saa sita mama wabo agakora akazi ko kumanwa uwo muhungu wabo ubwo ntabwo yaraye mu rugo ku cyumweru kuva yava gusenga yaragiye aza kugaruka ari ku wa mbere uwo papa wabo nawe abyuka ari ku wa mbere afata abandi bana ajya mu byumba byabo agenda batunganya kugira ngo bamwe abajyane ku ishuri abandi abereke ubwo abajyane mu mirimo cyangwa se ku ishuri akibyuka kibikora arabitaho arabatunganya abana bajyana ku ishuri mu kugaruka cyangwa se mu kuba ari aho hafi aza guhura n'umuhungu we ari gutaha uwo mupastori Claude atangira kumubaza ati waraye he nyine kwa nkuko mubizi y'umwana akoze udukosa cyangwa se araye ahantu ababyeyi baramushakisha mpaka kugira ngo barebe icyo yabaye cyangwa se niba ahari ari amahoro kumushaka baramushakishije aza kubaburira noneho bahitamo kwiryamira gusa mu gitondo kibyuka amaze gutunganya abo bana n'uwo muhungu we ahita kwaza mu kuza mu kugera aho ngaho umubyeyi atangira kumubaza ati waraye hehe byakugendekeye bite ibyo wikoza ni ibiki ngo umusaza cyangwa se Pastor Claude nguwo yagize gutya amukozamo nk'urushi amukubita urushyi ngo umuhungu ararakara agenda yikoza mu kikoni akuramo icyuma bakoresha mu kikoni bakatisha izo nyanya cyangwa se ibitunguru n'icyuma bakoresha mu kikoni ubwo ni umusho abumva ikinyarwanda noneho araza umukubita hano mu rubavu inshuro eshatu ubwo ni ukudoma inshuro eshatu hano muri abudomino hano ku magufa yo mu rubavu umugabo yahise ko yitura hasi ngo umuhungu ariruka mu kumara kwiruka agenda asiga umupastori aryamye hasi cyangwa se papa wiwe uwo mudamu we bamwita Aline noneho we yari ari mu kazi ko kumanwa ariko saa sita ajya kuruhukira mu rugo kugira ngo asangire nabo mu rugo utwa saa sita kuko umugabo aba yahiriwe abo bana batoya b'imyaka umunani n'abisumbuyeho ubwo hari igihe baza na saa sita nabo bagafata icyo kurya uwo mumama cyangwa se uwo Aline umugore w'uwo mupasitori ahita ko aje gufata utwa saa sita ageze mu rugo asanga umugabo we ari kuvirirana aho bamukubitiye icyo cyuma kuko bakimukubitiye mu nzu asanga umugabo we yarangije kuvirirana amaraso yamushizemo afata aho bakubise icyo cyuma arareba biramurenga ahitamo gutabaza abantu bari hafi yiwe mu gutabaza abantu bari hafi yiwe polisi yaje bose ibasohora hanze nyuma yo kubasohora hanze ishaka kubacumbikishiriza bivugwa ko n'ikiriyo ntabwo bagikoreye mu rugo bagikoreye ahandi uwo mwana we watanze amakuru uwo mudamu uri mu Bufaransa yavuze ko yirukanse bakaba bataramubona ariko papa wabo we yarangije kwitaba Imana na mama wiwe yabibonye ko yahageze aho ngaho gusa nabonye na ari ikinyamakuru nabonye cyakoze kuri iyi nkuru numvishe kivuga ko uyu muhungu amaze gukubita se icyuma
yahise ko abona ko yakoze ibidakwiye atangira kugira ubwoba papa wiwe ari kuvirirana nawe ngo araza amwubama hejuru ararira ubwo na mama wiwe ngo yarari hafi amwubama hejuru ariko iki kinyamakuru cyo nabonye cyayanditse bivuga ko yakimukubise nimugoroba yakimukubise nijoro ku ijoro ryo kuwa mbere babubaza uwo muhungu aho yavuye ngo bakamukubita n'urwo rushi bakamukubita urwo rushi agatangira kamena ibintu byo mu nzu ise akagenda agashaka kwiyicarira noneho uwo muhungu agasa nk'uwinyabya mu kikoni akazana icyo cyuma akakimukubita kumara kukimukubita ngo mama wiwe yahagurutse agenda afata umugabo aho yari ari kuva aramwiyegamiza noneho ngo n'uwo muhungu araza aravuga ati mama ngo mbabarira ngo ntabwo nabishakaga nawe ari kurira cyane mama we ngo yamubwiye ngo ndabona ibindi wabi ndabona ngo papa wawe wamwishe nanjye vayo ndangize kuko nta kintu nawe ndi gukora kuri iyi si ndi njyenyine gusa icyo kinyamakuru niko cyavuze iyo nkuru ariko twebwe amakuru twabahaye nawe twakuye mu bufaransa y'uwo mudamu yatanze uwo muhungu nyuma yo kubikora gutyo bahurushe polisi ngo iraza irabafata iramufata we imujyana kwa muganga ngo kuko yari yakomeretse ba mama wabo barabasohora n'umurambo wa papa wabo kuko yari yamaze kwitaba imana gusa amakuru twakuye hanze ni uko umuhungu yirutse amakuru twabashije kumenya aka kanya ni uko umuhungu yirutse none umurambo bakawukura mu nzu ariko itwo nababwiyemo navanze muntu utwo nasomye ku kindi kinyamakuru n'ibyo numvishe ku kinyamakuru hano kuri YouTube murumva amakuru y'umubyeyi yivugiye yavuye hanze niyo twagerageje kubabwira ariko tuvangamo nayo nguyu yatangaje uwo pastor uwo mupasteri kumara gupfa yababaje abantu benshi inkuru yahise kwisakara hano mu gihugu bivugwa ko bafite n'amafamiye akomeye kimisagara aho bavuye bajya mu Bufaransa bivugwa ko byababaje abantu benshi kuko uwo mupasiteri yari inama y'imana ngo nta kibi yakoraga ngo ni umuryango wasengaga cyane usibye uwo mwana wagiye kwiga muri Canada akaba yarafasheyo imico mibi yo kunywa ibyo biyobyabwenge akagera naho yarara mu makirabu ari umwana wa pasitori cyangwa se ari umwana w'umuntu bivuga ko ayoboye abandi icyo cyasha kikaba cyagiye mu muryango ibaze kuba papa wari pasitori noneho ugafata icyuma ukamwica ubwo urumva nta mabara nibyo nababwiraga abana bo muri Afurika cyangwa se abana bo mu Rwanda bagera hanze bagatangira kwataka ingeso zitari nziza hakavamo n'uko bamwe bahaburira ubuzima uriya mukobwa wakubitwaga inkokora agakubitwa n'amavi yo mu nda ndetse n'imigeri yakubitwaga ku buryo ubona ko ari bwicwe bitewe n'uko yakubitwaga kuko iyo umuntu afashe inkokora akayikukubita umugongo ushobora kuvunika byumvikane rero ko yababaye cyane usibye ko aka kanya tudafite amakuru yiwe ariko uwo musore ngo baramufunze nababwiye nuko ku bya pifura ni ibintu bigaragara ni ibintu yivugiye kandi ibyo byose bica kwano ku kumbuga nkoranyambaga iby'uwo mukobwa murabizi amasipesi yakoze badumba ba dekati babivugaho ko ari ibintu bidakwiriye abanyarwandakazi na hano muri Kigali birahari kuba umwana yaba afata ibiyobyabwenge akabinywa ukamubona wenda ari kubihishahisha ariko ntugire icyo uvuga bikarangira ahaburiye ubuzima umuhungu aheruka kwiyahura hano mu gihugu cy'u Rwanda isi ari umusirikare murabizi nawe ko yari asoje kwiga ariko yari afite agakundi ukuntu yiyahuye arimo avuye yavuye gusabana n'abandi bagenzi biwe urumva ko ari ibintu biba bigoranye ari ibintu biba bikaze cyane kumva ngo umunyarwanda yishe mugenzi we bavuga ngo ni bya bindi bya kera ni bya bindi byabayeho ubwo ukumva bakadusiga icyasha kikatugumaho kandi ari ibintu byakabaye abikemuka aya makimbirane yo mu Rwanda cyangwa se y'abaturarwanda bari hanze wa aterwa n'iki
bivugwa ko hanze iyo wageze ukorera amafaranga menshi cyane ukabona icyo cyo kurya icyo kunywa bikaba ari byo byari imandaro yuko abo bahungu bavoma kubera kubona amafaranga cyangwa se bakabona ubuzima bworoshye bagatangira kwiyahuza ibyo bintu bamwe na bamwe hano mu Rwanda birahari no mu cyaro birahari kuba umwana yanywa inzoga akaza kamera nabi mama wiwe cyangwa papa wiwe nyuma yuko ibyo byose biba ejo bundi nibwo twababwiye ko hari inkuru y'umwana w'imyaka 14 wishe umwana w'imyaka 16 umwe yari umunyeshuri undi ari umushumba cyangwa se aragira amatungo yari yarigeze akarara uyu mupasteri rero wapfuye Imana imwakire mubayo ni ibintu biba bitoroshye kumva iyi nkuru ku bantu b'abapasitori murabizi ejo bundi hari umupasiteri wiyahuye hano mu gihugu cy'u Rwanda yiyahurira mu rusengero muri izi nsengero bahagaritse bivugwa ko intandaro byaba byaraturutse no kwiyahura intandaro yabyo ishobora kuba yaraturutse kuko bahagaritse insengero ngo akareba icyo kurya kitari buze kuboneka murumva abantu b'Imana na Satani nayo ikugenda igwa isa nk'ibagwanya cyangwa se isa nk'itwinjira na Satani yarangije kuba gufata nyine ibyicaro akaba ari byo by'uyu muhungu yago avuga ko hari abantu bari abagome ariko wabivuga si babyumve kandi bihari kabisa ugasanga umuntu arwaye undi nzika ugasanga yanamugirira nabi ariko ibyo tumazemo iminsi kuri izi mbuga nkoranyambaga gusa umuntu yabivuze bitaraba abenshi babifata nk'ibintu bitariho uyu mupasiteri bivugwa koko yari umuntu mwiza watanze ubuhamya uyu mudamu yavuze ko ari we wabigishije kuvuga igifaransa kuko bagiyeyo batazi kuvuga igifaransa bagiyeyo bazi icyongereza n'ikinyarwanda gusa akaba ari we wabakiriye akabereka ibintu byinshi cyane kuko ntabwo yasenganaga nabo ariko yabonaga ko basenga cyane bitabira ibintu byo gusenga bakubaha Imana akabona ko ari umuryango mwiza yavuze ko ari nta kintu bapfaga usibye ko uwo muhungu ari we wazanyemo ako kantu nabwo yigaga muri Canada yari yaraje mu Bufaransa kuba yaharuhukira cyangwa se yategereza bakamushakira irindi shuri hafi mu Bufaransa kugira ngo ahige murumva umwana w'imyaka 16 kuba gufata icyemezo agafata icyuma agakubita papa wiwe niba uyu munyamakuru watangaje amakuru ya nyayo agafata icyuma nawe akikubita urumva ni ikibazo kuko uyu mubyeyi we amakuru yaduhaye yavuze ko umuhungu yirutse ariko umunyamakuru we yatanze inkuru yavuze ko uyu mwana yakubise papa we icyuma abonye amaze gupfa mama wiwe akagenda agatangira aho amaraso ari kuva nawe yagiye hejuru yabo akavuga ati mumbabarire ibyo nakoze ntabwo nari mbizi bikarangira arebye kubaho gucyo gusa naho ngo bafate icyuma aracyikubita ariko urumva ko ari ibintu biba bigoranye ayo ni amakuru tuba twashoboye kuba twafatisha kugira ngo tubagezeho umunsi ku munsi ariko niba ufite umwana cyangwa se ubana n'umugabo ukumva harimo akantu katameze neza harimo ingengabitekerezo cyangwa se ukumva umwuka ntabwo umeze neza biba bigoranye urumva nk'uwo mupasitori bishobora kuba atari ubwa mbere cyangwa se bikaba bwari ubwa mbere ariko niba umwana wawe yarahindutse ugomba kubibona niba yarahindutse ariko aka kanya umuntu arahinduka mukavuga ngo ni ugukura ngo atangiye kwigenga umwana yaza mu rugo waba ufite imodoka ugaparika ukava mu modoka ukagenda ukiryamira bikarangira umwana si umenye ngo yaharaye si yaharaye mu gitondo ukumva ngo baramufunze utabizi bitewe n'uko ufite stress nyinshi z'akazi kumwishyura amashuri ariko ushobora kuba wishyura amashuri utita ku kazi ko mu rugo kwita ku bana kubakorera amasuku kubaganiriza ariko wowe ukavuga ngo ndabishyura amashuri ndabambika neza ndabagurira ibitabo byiza ndabagurizo telefone nziza ariko ku kintu cyo kubaganiriza utagikoze urumva ko ari ikibazo kiba gikaze cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ni ibintu biba bigoranye abo twabanye rero ndagira ngo mbashimire mwakoze cyane kuri Eric TV ni umunsi ku munsi tuzajya duhura tuganire mutange ibitekerezo muri comment murebe indirimbo z'umubyeyi Jeanne d'Arc mwakoze cyane kubana natwe bye bye uwiteka akomeza abaho umugisha ciao ciao.